none hari abantu bajya baca mu gikari ngo shango nuri ngo ufite depression yandi ya danje ambo ngo kubera ngo ufite depression ya mbere nuko ubu uri kuvuga ngo ufite umugabo gukunda ngo wakwitayeho ngo kandi nta ufite depression ya kabiri nuko uri kwitirira umwana utabyaye utari uwawe aturi ya mwana ni gute aba umwana wawe kana nababonye kuko nyuma ya Yuria mu ex-husband ufite aba ex we ko ufite aba ex abandi bana bakambakambe bagenda imbere wanjye akambakambe agenda kinyuma nyuma simvu give you ndi take it take it take ndafugita nge che kache kache Yesu yanzahuye Ibyo byiza cyane kuri mwese budukurikiye mwese mukurikira Host TV show mbifurije ikaze mbifurije amahoro y'Imana aho muherereye hose nyagasana akomeza abahire akomeza ahire imirimo amaboko yanyu mbaye ikaze rero nkuko bisanzwe mu kiganiro cyacu nabwo mba ndi njyenyine mba ndi kumwe n'umuntu tuba turi buganire uyu munsi nabwo turi kumwe n'umuntu tugiye kuganira si ku nshuro ya mbere tuganiriye ariko nibwo bwa mbere tumwakiriye muri studio za Host TV show rori tuguhaye ikaze Allô. Ndabashimiye cyane hose. Ndakwishimiye cyane ko ugiye kuba uraho. Uraho. Urasa neza. Mwaka mucyagara, mwaka mushashye. Ego. Usa neza. Oh. C'est fantastique. C'est fantastique. Muraho neza. Amahoro y'Imana naba de. Alakini yo mwena. Kucyumva barebera, barebere hano. Ariko ndabona hose nkiye kwa. Allo, narimba kumwe mwese. Roraho. Uraho neza rori. Nikose. Amakuru. Ni meza sha. Bona ushakuwa muzuriza. Eh, bagasubiza. Asante sana. Asante sana. Nuko narya cyose kwera cyonyine nzi sha. Accent sana. Ni koko nyine numva nzi kabisa. Ndabasuje mwese abakunzi ba Host TV show na ba Lori narimba kumbe se muraho. Mbareza mugenzi wa ngo mese neza. Oya, no kwenda rimbo. Baja ukore mu biganza bya mugenzi wa mumbarize ngo ese umeze neza. Nabatameze neza nyaboneka mwihangane nyine isirazenguruka ni muzunguruka ariko hari igihugwa ku gisubizo cyawe hari igihugwa ku guseka kwawe hari igihugwa mu byishimo byawe rero kuri uyu munsi naje kwa Rose uyu munsi ubwe ku bisubizo byawe pe amen amen akururi nyamara ngiye babona uruvuga butumwa mu hatari sibyo se none se None se. Mbabarira mbwe. Nukuri uri muvuga butumwa mwiza. Yego sha. None se yeye none se mbabarira ugumisemo pe. Iyo none se urubagira wa afite none se cyo nshaka kuvuga. Nshaka kubaza nyine koko nubundi uracyabirimo cyane. Nka kera. Nge duheruka nubirimo. Ndi gushaka kubaza nyine mba nubwo mukirimo. Akugwava muri Yesu kajye. Mbabarira mbwira. Oya wava muri Kristo. Ukajye. Petero sikuni yabajije ijambo rimwe yavuze ngo ese twakuvaho tukajya he kari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo tubwizanye ukuri wava mu mana ukajya he k'imihanda inyerera iyi mihanda k'inyerera ukata muri koridoro ukagwa iranyererega ugera hano hanze ugasanga umuceri wazamutse ukagera hari hirya ugasanga ibintu byakomeye ukabega nta hantu byibuze wahagara ngo ube fixe ahantu hose urahagera ukasiribanga ugasiribanga reka mbwira rori igiye maze numva inoteri uyu munsi ngo mbashe gusobanukirwa ibyari byabivuze ngo urabona nzi byabivuze ngo ahantu hose ugiye ni ibibazo
ni ibibazo icyo winjiyemo birakugora ibyo ugiyemo birakuremerera mbega nyine n'uguhora fighting umwe yaravuze ngo turatera ibipfunsi turahatana nyine nicyo bivuze ubunyerere se subizi ubunyerere ntiwanabona n'ahantu urambika ikirenge ariko byanga bikunda harahugera basu gasanga ubutaka bwarumyemo gakeya ukabasha gukomeza Non, mais c'est... Mumbaraga zawe wanyemere byibuze ikirenge cyanjye kikagira ahantu kiza guhagarara hatari ubunyerere ukabona buraramutse ubuzima bugakomeza umeze neza nk'umuntu birimo biraramuka neza nkubwize ukuri ubunyerere ubunyerere simburi umva nkubwize ukuri ro nta umva banyarwanda banyarwanda kazi ibintu by'ubunyerere nta kintu ushaka kwiteza igihe nanyerereye kirahagije ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo igihe wazamukiye umusozi kirahagije ngaho tambika cyamika reka nkubwize ukuri hari igihe umuntu azamuka akahagira ro akahagira kuri rwa rwego n'uwagombaga kuguha amazi ngo usomeho umubura ariko Imana yaje ku buzima bwawe kuremera ahantu uzi ukuntu byagenze se cyagiye mu nyanja reka nkutere agastori rero mbabarira nkubwira inkuru yigeze kubaho abisirayeli bagira gutya bagenda bagera imbere gatoye ibintu byabakomeranye nyine bavuye mbega byitwa ko ntaho bari bavuye nta naho bari bagiye uko bari kubibonesha amaso yabo kubera iki aho bavuye ni muri Egiputa ntibarya neza ntibarya n'ubukoroni n'iki bari mu buzima bubi pe dushingiye ku makuru dusoma hanyuma ngo bagere imbere gato nabwo basanga birakaze bari bavuye muri cya gihugu cy'uburetwa handi bari baragorewe handi bakubitiwe n'inzara handi bakubitiwe n'ubugumba handi bakubitiwe n'ibiki n'amagambo n'ubushomeri nk'ibyo namwe murimo nk'ibyo nanjye ndimo nk'ibyo runaka yabayemo bya bindi nyine bya bindi ariko Imana igira gutya ivuga ati rero bano bantu igihe bamaze kirahagije mbashyiremo imiyaga mbakure handi bari bari ngira handi mbashyira burya rukura Imana ijya ikura abantu ahantu hamwe ikabashyira ahandi sibyo wa mugore wa mugabo we wa musore wa mukobwa we ro kamerama Imana igira ahantu ibakura igira ahantu ibageza kandi yari yatangiye kugwa kandi ngiye ibintu mba ndi kubona ndi serious kandi ngiye ndi kubyakira igira ndi kugira tugeze ngo rero narangije rero ngo bageze imbere gatoya bakubitana n'ikintu bisi nyanja sharo bakubitana ngo n'ikintu bisi nyanja bavuye muri ibyo bibazo bavuye muri za ngone bari bavuze ati turagiye tujye kuruhuka iyi nzara twari duhuye nayo tujye kuruhuka amagambo batuvuze tujye kuruhuka ibintu byose duciyemo bya bindi byo mu gikari namwe muzi bya hirya no hino turabiruhutse ariko bagera imbere gato sharo ngo bakubitana n'ikintu bisi nyanja iyo nyanja inyuma yabo hari ingabo za farawo sibabwiye ati murajya he ubu ngubu hari ukuntu umuntu ajya agera mu gisubizo hakwi ibi bintu bitangiye bitero ko hari umpaye ikaze bije bite kuri ku imana yose tutubwiriza hari umuntu ngo bagire gutya ng'inyuma ingabo za farawo zivuga ati muraducitse mugiye hari ukuntu ujya gusingira ibisubizo hakaza bya bibazo turaducika wowe wibeshye urarenga aho ngaho uteze wowe urashatse keba nayo urinde wo gushaka se nurugera nuzakundwa kwa nyoko ubukwe nuzakundwa kwa so ubukwe farawo n'ingabo ze zirabakurikira ngo wowe ngo urangije amashuri ibeshye se ubona akazi urajya urabona akazi wowe nta soni ufite ingabo za farawo ziramu nyine buri wese hano ukabizi nawe urazifite zagukurikiranye yewe
none ugasanga n'ukuri kose ugasanga wigire muri business ugiye gucuruza ingabo za frati na soni ora gucuruza nkandese we ninde ninde wanyo cyuruje iwanyu mwe muri abacuruza niwe ibyo bintu birashoboka ukongera ukicara sha bisirayi birabayobera ariko yamana iyo yabakuye hahandi ibafite target ibafitiye ibafitiye inzozi nziza ibafite imigambi myiza iravuga ati okay reka muri ya nyanja nubwo ari muri bwa bunyenye muri bwa bunyerera niho nakubwiraga ngo imihandiranyerera nubwo ari nubwo hari kunyerera reka mpumutse basi batambuke sibwo yiciyemo kabiri ubutaka ikabwumutsa sibwo abisirayeli bagize gutya bakambuka bakagera hakurya iyo ngiyo za Kanani sinje wahera bishatse kuvuga ngo rero hari igihe muri bwa bunyereri imana igira gutya ikahumutsa ukambuka niyo mpamvu yabumbwiye ngo ndasa neza wansubiriye mashu aya urasa neza rori thank you uri ko uzikuye iri jambo ryo tumye mbasha kuryumva na subyumvise rata hari igihe uva mu bunyereri none ukagira ahantu humutse oya rori ibintu by'ubunyerere yarabi Sese kuri kose bavuye muri Egiputa duguca hano ndi guca hano umutse pe pe oh rodi ndakwishimiye cyane nange nari nguko mbese uraho ariko hano harasa neza umva mbabwira ndahaba kumbusha Imana yarakoze ro amena ko twishimiye cyane uribuka tugenda twimuka twimurwaga n'amazuba twimurwa urakoze kubivuze nanze kubivuga nanze kubivuga iki kirere kirehuye izuba ariko mbabwira izuba ryaratwimuraga izuba riravuye imvura iraguye mureke twimuke mwabanyarwanda mwe turabakunda ro ukunda abantu umva ro ukunda bano bantu bawe pe ibi byose roze kwari kugira ngo basi agire message zitandukanye agenda ababwira tukemera tukimuka izuba rikaza tukimuka imvura none rero reba hano nicaye ariko se rori harya ariko urumva kwa kuntu tumaze iminsi narimbaze mbese ndikumva tubimenyereye uzi imyaka uswari hagiye guca mu mwaka ariko se nibwo duherukana yes mbese si duherukana diyama afite ukwezi n'igice ase kameze gati harakamba kamba dore afite amezi icyenda dore ni igisore ahubwo ejo wundi azanyereka umukazana ameze ate diyama rori aha yatu wageze ese kuki ni gukoresha mama diyama mama yasha wavuze mama diyama se wagiye ugiriyere kwa basi I can't look here. Ubafite ibiro bikaba kama muri 12 umbwiye ko yatyama bayine 2500 naragafataga nkabona kajye kuca mu myanya y'inoki najye kukoze none ubu ndamuheka abantu kambaza ngo mama ngo uwo mwana ngafite imyaka ingahe kandi afite amezi 9 uri kumva tutarageza aho umutse hari umutse njye uribuka ko nanganaga ntiwandutaga ro ntiwandutaga abanyarwanda kazi roze niyandutaga mu minsi ishize aha kwageza aho umutse kandi nawe ndabona twicaye aho umutse aya ni wava uvuga ubutumwa wa wundi twageza aho umutse sha si that's fit yeah ndakubona mama ndiko barahuga ngo hanguruka si that's fit niyo imuri misozi tayibashije igatembesha amazi mu butayu se ikagira ikirema kandi kagikomeza aye ubuhanga bwayo ntiburondoreka amena yimuri imisozi itabimenye igira gutya ikagira ibintu yimura yabyimya amakuru
nawe ntiyakwimuye yabyimye amakuru niyo mpamvu nyine tugenda ducanganyikirwa nanjye ubu nacanganyikiwe ndi kubona amatara ndi kubona intebe ndi kubona ibiki yimura imisozi itabimenye urakoze cyane accent sana dori reka nkubwire ntirya tuvuga ibintu turimo kwivugira nyine nko kutuganira tukagira ngo wenda ni inzenya zacu niki ariko muri izo nzenya hakavamo gukora kumaje akaba hari uwundi muntu nyine icyo kintu koko uri buze kuza kugifata nk'ubuhanzi d'accord agatavuga ati eh wa mugani nyine agatangira kubona amashimi ejo nari nandi munganira ngira ngo bwari ubu tips nabwiraga abantu hano ndimo kuvuga kuri icyo kintu cyo kuba grateful yego nyine ewa ukimenya gushima nushaka kubabonya amazi ayanjye nayanywe yagezemo hamwe abagice nushaka kubabonya ayanga yigice kirahura kitacyashije kuzura bishimira imana ko nicyo gice wakibonye bega ukamenya gushima mu tuntu dutoya no gushima no mu binini d'accord imana iguhe umugisha kubwira message nziza uduha amen rori nyuma yo kubyara karamvute rori yiyumva te kuko ngiye duheruka ufite uruhinja mu by'ukuri kirage ntarwo ariko wambwiraga kuko wiyumva ariko nibaza ko byari binavangavanze uri muronsa uri muragira gute wabona akavuye nari mfite uruhurira yari igikapu kiri mama ta ikirimo nene nabaye nuse nzakagenda nawe ikirimo mbega byose reka nkubwire rero Charose imana yaravuze ngo nkuko tutazi ukuntu Imana ibumbira umuntu mu muntu ukuntu ihuza amagufa ni nako tutazi uko imirimo yayo imeze buri munsi ukubera mushya buri munsi ukaba mushya kandi ntabwo uri kwiga wenyine we mubyeyi uburi no kwiga ukuntu wabayeho ukuntu ugeze icyo gihe ukahita uhereza n'agaciro ba bandi bakwibarutse even ubu bafite even ubu utabafite ariko barakubyaye sibyo reka nkubwize ukuri ukuntu ngemba niyumva urabyuka ukabona agashya agashya kambayeho bwa mbere nge nakitwa Lori ubundi kundeba ukunda umusirimu pe si cyane ariko ndagerageje ni ukuri umusirimu Lori ndabizi ndi umusirimu pe noneho uzi gutera akana umaze kukoza kanze kunyara mu ibase uri kukogerezamo urakambitse kanga kunyara ushyizemo po nako pampa kanze kunyara ariko kwa kunduga kuyemo mugiye kuryama kujya kahumeke bebe akaba aribwo yibuka icyo kintu niko gashya kambere nge kambayeho akaribwo yibuka ko kwari gahunda zitabaye position waburimo yose uburyamye sadiyama urarenze pe babyeyi umva ro naho wabutarabyara ariko ukumva ukuntu umwana abaho uhereza agaciro wakubyaye for sure ako kantu kabaye gutyo step step noneho akantu kambayeho kakambera ikibazo kugeza ku rwego nasenze uzi ko nta gihe kibaho ku muntu cyo kudasenga urasubizwa ugasenga ukababazwa ugasenga ahubwo njye nibaza nk'umuntu udasenga wundi ukora iki abaye what ubundi umuntu utazi imana ubundi wowe ubundi wasenze uri iki mbaro bagafite ku rugataga message wasenze imana uri iki yego umwana abandi bana bakambakambe bagenda imbere wanjye akambakambe agenda kinyuma nyuma kinyuma nyuma ro uzi guhera uzi kubona umwana n'ukuri kw'imana yo mu ijuru bakambakambe bagenda imbere nabyo byambere stress ndasenga none se ntabwo biri nomo ntabwo bisanzwe ntabwo bibaho ntibisanzwe
none se tubwizanye ko kinyuma umwana kwatuvuga aho gutera divance kwa kundi umwana abandi bari gukambakamba bagiye imbere nge nabonaga abana bakambakamba bagiye imbere twese siko tubize utwana ukabona turi gukambakamba tujye imbere none wawo ukabona ari gukambakamba asubira inyuma mana cyatafu naracanganye kiwe birandenga nge nabwo mvize ibyo bibaho nange nubwo mbi nari mbibonye namwe mutubwire abanyarwanda abanyarwanda kazi ntabwo babyeyi narabajije none ukajya bavuga ngo rero ngo abana ngo bagira ibyabo ngo ari iki ngo hari ugenda amaka ibyo amaka sinari mbizi ngo nuko ugenda amaka ngo none ngo ari n'ugenda amatama amaka ni iki ajya mvuga se kakamba kamba subira inyuma ubwo ari kugenda ibiti ari kugenda bakamba shano man shano ari nkukumbuye iyo turi ku niwe muntu dukore interview duseka takimba vumva zirandi uzi ko numva mugato zatangiye kujya aho se ngo ari kugenda bakamba nuko banyarwanda mu bisobanurire amaka n'amatama mutubwire ibyo bintu ibyo aribyo nanisa sindabimenya ese ngiye akagenda kinyuma nyuma ngo ubwo bisobanuye iki nuko ahwi sha après ngiye kubona mbona wa mwana aretse kugenda marivance y'inyuma mbona atangiye gukambakamba k'imbere ndabona imana urakoze n'aka karamaze nari naracanganye kiwe wajya gufata abasengeri kushinari mese twebwe babaza bakubwiye yuko ubwo wari iki byari maka cyangwa byari mata ese data ryari mana yanjye nuko tumbwirwa nyine banze kunsobanurira uzi ko ndijije wa cyane banze kunsobanurira biranyobera nyine nanga kumbwira ibyari byo none bamwe kujya abansa n'umutima ati none kubera ko ari munini ati burajya kukamba kamba by'imbere bikamunanira kabona stire y'inyuma ntimworoheye umva wakicwa n'agahinda none se barubwira ibyo ni wowe yabibonaga warasekaga warariraga nagezeho nicwa n'agahinda hagende ibaze kujya umwana aturuke nk'ariya agere hari hanze ubona umwana wari kugenda kinyuma nyuma biragucanga ukacanagirwa kameramani yumiwe sevresiri biragucanga njye kibazo rero ngubu ndumva narabasha kwimashina iyo ngendo badusobanure muri comment iyo ngendo yo kugenda kinyuma nyuma yari bwoko ki amaka barambwira ngo ni kwa kudu umwana adashaka ukambakamba ashaka kuhita ahaguruka amatama yo banze kuyansobanurira ugushaguza nawe tukambakamba ari amatama amatama utwo two nitwo twandenze mu buzima oya ubwo nitwo twandenze mu buzima nuko bivaho mbona nyine agenze neza mbona akamba kame ndabona imana wa mugani w'abasilamu abasilamu bavuga alhamdulillahi rabbil alamin abarokore bakavuga ngo imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro ahabwa turika bakavuga ngo yezu akuzwe iteka ryose niko bavuga buri wese ashima nyine munuze mu rurimi rwe ariko narumiwe nifata ku munwa nuko iyo niyo sitire yambayeho nyine cy'amaka kindumirwa n'amatama yabigenze igihe yabigenze amezi abiri byanaguhangayikisha ukanasara kuki utamujyanye kwa muganga ntose ubwo wagenda uvuga ngo umwana wanjye ari kukambakamba kinyuma nyuma ibyo bintu wabisobanura urabaza nyine bo bakajya bakubwira ngo ubwo ni uko nyine ngo utegereza ngo ni step by step none umuganga akajya kubaza se mama ni ubwa mbere
kavuga se ubundarushwa nikireka ndindire wenda nzajya kubona mbone imana imwana aratakamba kamba njye nkuko bisanzwe kuri ababyeyi kwaze kutubwa rimbe ibyo bintu bisanzwe bibo ni cyangwa ari baragashya karoro cyangwa basanga ako ubundo tuntu twanye twose n'udusha narumiwe nabuze ikintu cyase kinormale mu buzima bwanjye se burano kuwe kiro bano shuti sanje ni shuti za Rosa bano tumaranye gihe hano kwa Rosa nabo bantu tumaranye igihe muri iyi mihanda mumbare mumbwire kucyo tuntu twose utumwaze wikoreye twarudushye nge bigera bikanancanga usuko bigera bikancanga ariko ariho abantu kwisi bamera gutyo hariho umuntu nyine ubugizwe n'udushye ko nkako nge kuva navuka nange nubwambere ndinze ngira imyaka 30 usuko nge gutaranura se ese arya anniversaire zaba ryari mu kwa 10 ndashushye ndashuhaganye yewe ko byashuhaganye ndabatumiye abantu banjye nzatarantura mu kwa 10 na diama azaba amaze ukwezi atise umwaka bizabera kuri hoteli hari Ruyenzi ko nabinabukinze ngenza gake yego kwa kora nzi kuri serious wara nabukinze na hoteli inkuru yanjye mwari mwumva hano ndirimba muzaze mureba hano ndirimba rega bwo nkwamamarije mwishure nzanira ituro nyabu nzanira ituro nzakora igiterane cyitwa inkuru yanjye inkuru my story ari abantu ubundi batazi rori ubundi se ubundi rori ubundi nyine uko banzi n'utuntu duke tw'utuntu tu ariko azaba ari rori nyine abantu bashobora kubaza ngo none se ngo turayimenya ngo bitumarire iki abantu bashobora kubaza ibyo bintu se ngo turamenya ngo inkuru yawe bitumarire iki ariko kwa kera nswa muri iyo nkuru uzahembuka kuko nge ndi igitabosha ero ndanditse Imana yanyanditse Imana yaranyanditse kugira ngo ugire nyine njyewe ibaze ngiye guhera ku myaka 12 yego 12 ro nandikwa kugeza aho ngiye kugera tarane kandi buri mwaka aragashya none baze no kuna diamazanya ke buri mwaka kuri yawe none wowe ntaba ko ntasanzwe yaranyobeye mana we mbega umwana we mbega ro yo ayaya none se icyo giterane kizakuhaza bahari giterane nyine tuzi uzanye ni anniversaire ni nkuru yanjye nyine ni nkuru yanjye muri rusange ni nkuru yawe muri rusange noneho naturirimbire nanaririmbe nge nyine se nabandi mukunda nibindi byamamare muri imihanda kuko uri kumva inkuru yanjye irimo abantu benshi batandukanye irimo iba abantu tuziranye baba filme bakina filme irimo abantu tuziranye baba baririmba irimo abantu tuziranye b'abanyamakuru nka ba Rose nyine uri kumva ko iyo nkuru yanjye irimo abantu bakina imipira ubanze no kuri stage hazakinirwa n'umupira kuri stage hagakinirwa n'amakarate uri kumva nyine mu nkuru yanjye harimo ibintu byose bizaba ku itariki zingahe kuba ko ku itariki 2 nasanze azaba ari kuwa gatatu ubwo tuzabishyira ku azaba ari kuwa gatanu cyangwa kuwa gatandatu ntabwo ndaprecise umunsi bitewe na gahunda ya sale ndi kudiringa nayo ariko ni hagati yo kuwa gatanu no kuwa gatandatu kubera ko ku cyumweru abantu bagomba kuruhuka mu kwa 10 ubwo ni nyuma y'itariki 2 hagati yo kuwa gatandatu no kuwa gatanu ahubwo kuko utaramenya itariki neza umunsi uzayimenya tuzongera dukora ikiganiro noneho wongera ubitubwire nongera mbibibutse sibyo noneho bashaka kuzabyitabira bazaza oya babe babi save the date allo save the date ni nawe munsi bazabona papa Diama nawe nzamuronshinga allo Banyarwanda kazi ni nabwo nzamuronshinga mukareba uwo mugabo abagabo mana abagabo barakubiye nanjye kuvuga ngo baragwira kuko akantu ko kugwira ko niko kabi bo barakubiye ndahero papa Diama arimo tuzabona nibwo nzamuronshinga hamushyira hariyo
mukabona umugabo ro waragenze urabona naragenze ndabona nabonye umugabo nafashe screenshot ra ro nabonye umugabo reka mbabwire rero hano abantu bajya bambwira urumva ro bakambwira uracyashyushye ngibiki nkabagata ariko mwangenjeje gake mwanditse nkishyuhira naretse nkashyuwa k'ibyo bihe narimbi kumbuye ro nge niba hari ikintu nigeze nifuza mu buzima mwabadamu wari wageraho wifuza kuba umugore kandi uri umugore aho wifuza kuba umugore kandi uri umugore kavuga ati mwana wambabare basi abandi bagore bakajya bavuga ati shagiye wenyine umugabo wanjye ukagira nyine kasi ibyo bintu bibaho uti ngewe bimeze gute uzi kuba umugore muri urwo rugo ukaba n'umugabo noneho ugasanga kwenterivena nk'umugabo nibyo biri gutwika cyane kurenza kuba umugore nagezeho ndabikumbura ro wampaye kumva ukuntu umugore abaho umugore ubundi abaha gute hajya abantu bumva ko kuba umugore ari ugufakingwa n'ibiki oya ariko niko kuri tuziranye se ariko niko kuri nyine hari ukuntu abantu ariko babizi ariko ntabwo umugore ari ibyo impamvu mba mbivuze ni uko abana batabyumva ntabwo umugore ari ibyo umugore ntabwo ari ibyo umugore yaravuze ngo ukundwa abagore mukundwe bagabo mugandukirwe rero njye nari ntarabimenya hajyaho nkatwika loriya tumiwe loriya pafominzi mwagarara kuri iriya terimona ko ndi umugore wateze igitenge washyizemo agasakoshi n'agasaha mukabona ko ari irori nyine w'umudamu ariko ni ukuri kose mu mutwe wanjye sinari umugore mu mutima sinari umugore umaze aho wabugereyemo noneho sasa mbabara nkusangiza urugendo mbaro noneho dukompare tugereranye ibyo bagore mutarumva ubugore mu rugo rwanyu imana ibahe kumva ubugore umugore ubundi abagore twebwe ukuntu twaremwe ikintu imana twebwe yaturemeye kuba ba mutima w'urugo ibi byo kujya gushabika n'uku nguku ibiki ntabwo ari ibyacu ro ibintu by'uburushye ibintu byo kurwa umuntu yabaye umugabo ntabwo ari ibyacu pe rero njye aho nabiboneye nabonye ahubwo icara wita ku mwana wanjye itako rombabarira mine i love you more than you think icara wite ku mwana wanjye ro ankura muri bwa buyobe nari ninjiyemo bw'akabari nashyushye ngo njye ninjiye muri business y'akabari nta saa cyenda z'ijoro ijisho ryatukuye nirirwa serera n'abantu nagwa twishyuye ibiki yari fagitire utishyuye nawe uhita undeba nyine uri kumbona nanutse nanahumuye ati ngewe kebana yo nutanyishyura iriya nkoko wariye cyangwa uriya kwavu wariye turaserera we nta n'imikino uri bunzaneho ntabwo umugore akwiye kubaho gutyo uwo si umugore uwo nguwo tayari aba yamaze ko nawe ntibuzi ko na nyine harimo agaserire ka kigabo imana ikwiye kuba umugore akavuga ati icara va muri ako kabari ubundi wasenze imana uburiki hari abantu bashobora kuvuga ngo bishime ko ngo urya wicaye ngo ururu oya ntabwo ngende njya nicaye urakora ariko ko ntuse imirimo itari imvune atari byo kuvuga ngo imirimo yose ibintu byose ni wowe biri ku mutwe bindi ku mutwe byibuze hari akantu k'akantu kagabanutseho pe uburyo wumva nyine ko narutse hari umutwaro norohewe ubu ngubu ukaba uraryohewe umerewe neza ni ukuri akureba ukuntu ungana urabona agana nk'umuntu wararaga saa cyenda z'ijoro saa munani ku mamoto kuri moto imbe inkubita sangaye
uranariko ndikunga nagungana nk'umuntu ufite izo oya na imana zitembereze imana zitembereze ikomeze bitembereze pe rero nabwira abantu bati kubwo kunyagwa kumunyamibabaro gusuzuma umutima kumukene hari gishora kuba ufite ibintu ukabuza inguro kizi ariko gukena no gukena kubikwambera no gukena mu mutima gukena amahoro gukena guseka gukena umunezero gukena gukena abantu benshi dufite ibintu hanze ariko n'ukuri kose turakenye ariko ijambo rirambira ngo kugwa kunyagwa kumunyamibabaro gusuzuma umutima kumukene ariko yavuze akajambo k'ubwenge none ndahagurutse ndashyira mu mahoro uwo acurira ingoni Imana igitanga amahoro mu bantu babashe kumva yuko basi ari abantu uziko ari igihubaho ukumva kajya wibaza who I am muri sosiyete ndiki mu rusengero ndiki nyine ukabura classe urimo Imana itange classe ku buzima bwacu nanjye ubwo nishyizemo ko hari izindi classe nyishaka cyane rero nanjye kwabwira yuko mu kacumi ni nabwo nzabereka uwo muntu watumye basi mbasha kumva ko ndi umugore Rori uziko mu kiganiro twakoze ubushize uravuze uvuze papa diamond mita nibuka icyo kintu uziko hari abantu bavuze ngo warabibonye ngo papa diamond ni imaginaire ngo ni umuntu w'umuhimbano we ngo ni umuntu w'umuhimbano ngo nari ngo nyine ngo wishyiriyeho atirora araza aratwifatira tugira ko uwo muntu ahari ngahari kubera iki se none se reka mbabwire ubu koko najya aho nkimagine umuntu n'urwego mpagaze uko wataba barabuze umuntu ukunda ukunda ubona ciriritse cyane ku rwego nabura n'undebe irihumye nzamubereka mu kwa cumi dushonje duhishiwe kandi ntago ari plank ntago ari uwo nzaba natoraguye mu mihanda ngo cyangwa se ku bantu bankurikirana ku ma social media yanjye murabizi ko mu muzi ngewe ndakukubwira yuko ariko ariko muri rusange ni ukuri ndabinginze nushaka uzaba uri hanze ubukatishije indege ya hafi ku buryo mu kwa cumi uzaza muri icyo giterane ukabona aho mama diama azabereka uwo mugabo uwo mugabo washyuhije umutwe wa mama diama ko yancuhije ahubwo yagushyuhije wa mugabo ko yatumye shuha Rani wundi umuntu kwagameza ati uriya mugabo yagutesheje umutwe ku kigero narabasha kumva ukuntu kingana mayine sha simvuga ibyo undi teke teke te ndavuga ibyanjye teke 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 Yesu yanzahuye kumanywa yihangu ubundi reka mbabwire ubundi imana yaje ntago abantu babyumva cya kirema imana imaze kugikiza hariya ku irembo yarahagurutse yikoreye imbumburi nyine ahantu yari amaze igihe ari aho ngaho asabiriza bari baramenye ngaho arasabiriza ba Petero na Yohana bamucora mbwa ati rero twebwe nta ibyo uri kudusaba ntabyo dufite ariko nubwo nta feza nizaho dufite ariko hari Kristo uri muri twe twamuguha haguruka muri iryo zina abarahagurutse abantu baracanganyukirwa ninde wo guhaguruka ko tumumenyereye hariya asabiriza n'iki n'iki hagurutse ati soka biti ubundi rero iyi mana twakurikiye ni imana y'ibidashoboka ro ni imana ibidashoboka ibyo abantu batekereza ibyo abantu batiyumvise nyine batiyumvise ubu none hari abantu bajya baca mu gikari ngo shango nori ngo ufite depression ya ndi ya danje ambo ngo kubera ngo ufite depression ya mbere nuko ubu uri kuvuga ngo ufite umugabo gukunda ngo wakwitayeho ngo kandi nta ufite depression ya kabiri nuko uri kwitirira umwana utabyaye utari uwawe aturiya mwana ni gute aba umwana wawe havuga ni aho ngaho muri kwibariza k'umwana atari uwanjye aho muri kwibariza k'umugabo ndi kuvuga atari wa munteye aho ngaho niho Imana iherereye aho kuko ni Imana y'ibidashoboka kandi yikoze ibidashoboka abantu birabacanga nyine bakavuga ati niwe siwe niwe siwe niwe siwe undi Imana subise ko nawe je wundi hari abantu mu gikari bavuze ngo niwe siwe
ntago ari Rose ukwiye kugirira studio siwe imana yaje abantu baravuga ngo ntibishoboka yego icyo nico kikwereka ati imana yakoze tutagiye no gusobanura byinshi aho ni imana ihari ibyo ngibyo imana igiye kugukora bikomeye iby'umugabo yawe nani iby'umugore wawe nani iby'imiryango iby'ishuti by'iki kini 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 iki aho ngaho ni imana igiye kugaragariza kari imana ese undi ko ari byacu gute ikora ibyo dushoboye gute ngiye narashoboraga kwiha mu type nkitamo umujama mu buryo umwe cyangwa ubundi singo tuhagira undraga tukagira uko tudragana ariko ntampereza urukundo nk'urwo ndi kumva ubu ngubu kana nababonye kuko nyuma ya Yuriya mu Exas band fita ba ex we ko fita ba ex we Charo mfita ba ex Karoni sobana yaye katurebe umwe eh hakatere katurebe reka umfashe kubara umwe babiri batatu bane batanu oya c'est vrai si fita ba ex batanu nyuma Yuriya mu Exas band abonda basuje amaro y'Imana abane na bumbe batuje pe naranababariye sinabarenganya icyambere ntabarenganya bari barakunze umugore wo mu divorce umugore wo mu divorce imiryango yawe wari kumva ngo yashatse umugore wo mu divorce byari kuba ikibazo rwose ndagushimira ko wakuye makaka ukarenge icya kabiri wari warakunze umugore bazi ko bivugwa ko atazababyarira nawe izo stress ni wari kuzishobora nawe ndakubabariye pe rwose ntawe ubuhuye ako se bari kubivamo nuko ko banago bari kubivamo rwose akora byari byinshi byari byinshi kandi binakomeye bibiri binakomeye ntago bari kubivamo pe urabumva ndabumva rwose pe none se kuki papa diamba we yaje agakora niho mvugira karenze nyine niyo mpamvu ndi kwabwiye ati mukacu biko muzamubona se niho mvugira kwa kubiye no umutipu uvuga ngo kama mbaya mbaya wow ayi iza koko nyereka kamukwereke hako cyagiye ntago namukweretse oya mwe nari nafashe na ntuze ngenda byubuka ejo bundi rega ntaje kubwira umbwire neza ibyo wari urimo kumubwira nge nari ngo kuri stati yawe arandura ibyo nibwira ko bikwigeraho ushaka kumvuna nimwumva yo mahoro yesu yabaye ariko urashaka kureba iki koko nyereka batari bakomeza kuvuga ngo ni umuntu w'umwima ngo ni imagination ni imagine arya byita imagination imaginaire ibiki ni umuntu uri imagine aya kari umugabo urenzera w'imfura cyane ni umuntu rori yitekereje amutereka hariya ndamushushanya uramushushanya kugira ngo ni iciperereza iciperereza ayi papa diama uri he diama iri seriye abantu barakwandikira akakwandikira mu gikabyo kuri kw'Imana ngo ufite depression ngo wiyitirira umuntu icyambere nitira umwana utari uwanjye icya kabiri nitira umugabo utari uwanjye uwo mutipe nawe ngo buriye nawe ntago ari uwanjye kuko sweetheart honey suzi ko nkunda babe my love tuguze yego bintu nabonye si uwo mugabo twajyunanye akavamo umuntu mwagize gute kuko yatere singo simpura nakomena ntago dore n'ubundi ntibaye bazambona mu kwa cumi bazambona mu kwa cumi wow urabona urwe gahagaze ongera umurebe nzana umudende w'umugabo w'abandi utari uwanjye akira reba ni mwiza pe ase kuri umuvandimwe n'ubundi hari igihe twerekana amatelefone bakagira ngo ni ukubeshya si nguyu se heye do shamereka ho gato ruri reka mbereke reka mbereke ariko murareba koko dukundi kureba muri kamera se nagiye wagira ngo si nguyu papa diya si nguyu papa ishimye diya uka mbisubiremo papa Ishimwe Diama Gabriel Kagarama Kagarama Papa Ishimwe Diama Gabriel Kagarama Njoyo
ndabihoreye bihoreye ubutamuzature ajya mu rero iki nizere ko kibaye clear sibyo nizere ko kingi iki kivuyeho mu bibi byo niba kagushyushye muri byo bintu abantu sinakubwiye ko hari n'abantu banyandikiye barimo kumbwira ibintu byanye n'umwana barimo kumbwira ngo rori ngo arakubeshya uriya mwana suwe rori sinabizi kohereza no kuri kose warazinyeretse mbabarira umbwire iyo wumvise nka kiriya kintu umuntu akakubwira ngo rori umwana waramwibye nyine akugwa ke umwana mu gihe cyo gukurwana icyo kintu cyakira gute nanjye cyo nibibaza ngiye kintu cyambere cyambayeho byabanje kuntera stress mo nanjye ndabyibaza nukuri nanjye byabanje kuntera stress sinakubeshya ro uzi kuba uteruye umwana uri kumwonza kuba uri kumwe n'umwana wa nyine wawe imana yaguhaye wawe kwacyo kumva ngo uri umutubuzi warabyimwibye none ukati ukuri ukuntu turi kujya mu kinyejana cya social media ukuntu umwana yigwenda ushobora kumwereka impapuro zo kwa muganga ushobora kumwereka aho wamubyariye ariko kwa keraso ashobora kukubaza ngo mama mbwira wanyibye hehe urumva ukuntu icyo kintu kiremereye ubwo uri kumva ashobora kuzana icyo kirego ati mama ngiye baravuga ngo waranyibye wamwereka wenda amakopi akavuga ati aya ngaya aya mafishe sayange nibifafarikano urumva izo dosiye noneho mama nyereka wambya nabwo turatubura kubera ko n'ubundi wenda uri icyamamare ntiwabura ahantu bakwereka werekana ibyo bipapure utakwishe aragukerereza utakwishe aragukerereza bikaba ngombwa ko ya mafaranga ari busohoke tukajya gupimisha DNA n'umwana wawe vrema n'umwana uri kumva noneho bwa buribwe ndi kugira njye nk'umubyeyi kandi wa mwana nawe afite uburenganzira bwo kumenya icyo kintu ko ari cyo uzi ko byanga bikunda usibye ko wenda papa ryamaze urugendo tugendanye hari n'undi mugabo yakubaza ati wa mugore we mbwiza ukuri ubundi uwo mwana wanjye urumva ibi ni imihanda ibiri kudukorera no akaba yabijyaho akabidiringa wenda twaba twarabaye na Marie mu buryo bumwe cyangwa ubundi ugasanga bibaye induru niko kwa guteza umwuka mubi mu rugo umugabo wenda akaguhosa ku nkeke ukambwira uwo mwana ubundi byagenze gute ese iranda watwise yarinda dore n'inda niyo barayivuze atiro kwa mwakoranye ikiganiro ugeze akwereka ifoto atwite ntabwo si ibyo ifoto atwite nabo bahuye kubimubaza kugira ngo bimarike birinjiza iki biragabura iki ngewe urumva kuko nta nubwo nshaka kwicara mu bwoko bwanjye n'ubwenge bwanjye numva ko hari umuntu ushaka kwifata akajya kwiba ngo agiye kujya kwiba umwana cyangwa se ngo wamutwaye none uri public figure gutya none uri public figure gutya harya bavuga ngo iki public figure urakoze cyane nari mbivuze neza yego ngo abivuze neza nk'abakizi cyane reka narabyibagiye byaranjabutse ntabwo byakunda nese ruri wowe wa mugani iyo wicaye gutekereza urimo kumva nka ziriya story uba wumva nyine mu by'ukuri wumva ari nk'ikintu cyavuye hehe wumva byaravuye he byaravuye kuri nde kandi kubera iki ubundi ahantu byavuye de premierement njyewe mu bantu munzi mwese ngenda umugore ugira ibanga ro njyewe mvuga ikintu mbona ko gikwiye kuvugwa kandi cya kabiri mvuga ikintu niteguye risike yacyo rero kuvuga ngo ngiye nshyize hanze amakuru yo gutwita kwanjye risike zazo numvise umutima wanjye utazazishobora kandi warazitekerezaga narazitekereje de premierement natekereje kumva ngo Lori ejo wundi nibwo akoze divorce atandukanye n'umugabo Lori ejo wundi nibwo avuye mu idini twari tumuzimo urumva none Lori aratwite twese turabizi neza yuko ingaruka zibaye ku mubyeyi zigera no ku mwana twese turabizi pe n'abatari babyara ayo makuru barayafite kuko barayize n'abatarabyize barabyumvise noneho naravuze nti
ntangire mvuga ibyo bintu kuko nubundi amafoto nzayagaragaza na video n'ibiki byose n'utu video twose twose two kwa muganga nzatugaragaza ejo ndi code ya mazaba nawe yagize umwaka. Oh, uzitwereka icyo gihe? Yego. Ah, urumva? Wow. Yose ewana amafoto shoot narayakoze byose. None abantu ko mwese kuki utari kubishyira hanze? Nabwo ni muri bande bo kumbwira ngo kora ibi ngibi kandi giye fite uburenganzira bwo gukora ibyo nshaka ku buzima bwanjye. Urumva? Njye nabiteganyije icyo gihe kuko azaba ari celebration y'umwaka we. None navuze ni se ntintangira aya makuru gutya nkitwite. Yego. Nzagera mu kubyara ntaratoraguye n'amashashi ko twese tuziranye abanyarwanda. Ko si tuziranye. Ko tuziranye ra. Izo ntamba navuze ni sinshobye kurwana urugamba ntwite kugeza ubwo nzabyarira urwo rwo rwaranani. Wow. Ubwa mbere ho na promote kakiri gatoya kari mu mezi atatu ane nagendaga mbi posting abantu ngo Lori ngura twite ni wosingi. Lori uratwite wosingi. Ngeraho ndabi stop. Ubyo gupostinga uravuga uti no. No. Nta post nta foto nimwe ngomba gusa ntabwo nagendaga ahantu hatagaragara. Yego. Aho ntuye harazwe. Ibyo nakoraga birazwe aho nacaga birazwe. Wakisha muri iki gihugu cy'u Rwanda n'ukuntu amakuru abacicikana hirya no hino. Wakisha kangahero. Tuvuga ngo wenda nihishe. Nakisha kangahe. Ku rwego byanga bikunda habura abantu bamenya ayo makuru. Yego. Nkuko gira ndavuga nimfashe umwanzuro nkuko buri wese afata umwanzuro w'ubuzima bwe nibyo ndawufashe. Na papa Diama yarambwira gati we yari yashatse kudukora mariage tutatubana. Njye ntago nahita ndumva ntarinjira muri icyo cyiciro cya mariage cyanona. Arambwira ati ibyo bintu zabirwanya ubishobore. None njye bireke nzabyimenyera. Nawe ntago yifuzaga ko nabyara hari kumwe nawe. Oh, yego. Ndamwana ariko njyewe kubwa impamvu zanjye bwite n'urugendo ngenze rw'ubuzima. Ngereka mbirwane nzabifightinga. Kandi icyo gihe ubivuga ntago aritekerezaga ko ari umuntu ushobora kuzatekereza yuko nyine numara kubyara hari umuntu uzavuga amagambo nk'aya ngaya. Yego. Ndarurwana. Finally bona nyine nzanye umwana cyambere n'umwana. Bona birakiriwe ndavuga ni Imana ihimbazwe. Bamwe barabyishimira nyine abarishimira kuko babazi urugendo wari rwa rwaru. Abandi birabababaza abandi ntibanabyumva. Nuwa kabiri nzamubyara batabyumva. Nabonye ejo ndo kubibubwira. Ngo namuze ngo byarundi. Nambwiye ati nagire tugire. Ngo na ego we akorora isukuru umusazi. Ndese urashaka koko na ruga. Angenza gake. Alo. Amazi yashize. Amazi yashize. Amazi patora kwa mukanya kigadro kirange ihangane. Reka mba navuze menshi. Nukuri ku Imana. Shankaye ngo ko mashe. Bega naho ngaho utekereza yuko ah mise mbyumva. Icyo nicyo cyabayeho. Ikindi cya kabiri umuntu nta urabahetaze. Yego. Ntabura bahetaze. Hari abantu nyine baba batifuza ibyishimo by'abagenzi babo. Yego. Ariko sha ubwo se umuntu wakanga ko nishima koko urumva udafite ikibazo. Ubwo tuvugishije ukuri umuntu wanga ko yishima akanahimba ikintu nk'iki ngiki akubwize kuguhimbira ngo umwana umwana wa ngo oya ahubwo bamwe baravuze ngo namwibye abandi atino kumwifotorezaho babona mwifotorejeho ukwezi kumwe amezi abiri amezi atatu. Umva se abandi ariho nabandi bavuze ngo nuwo wakwiye ngo ku bitaro ngo ari umuntu wamubyaye garahamuta garahamuta. Yego. Hanyuma ntera umwana aho ngaho ku bitaro bizwi by'abandi ndaza ndamwitirira. Ayi muri leta yande. Aha. Narabyibagiwe. Oya FPR suka ikora. Inkotanyi suko zibaho. Inkotanyi bagira ukuri. Ni nayo mpamvu turi kwamamaza Perezida Kagame. Ni ukubera yuko ari umuntu ugira ukuri. Nta bintu by'ububobo, nta bintu by'ububandi, nta bintu byo guca hirya niwe buzanye ibintu by'ububandi urabizi ko bikujabuka. Ngareba rero mu gospel hano muri iyi mihanda nza n'ububandi. Nyorohera. Rero niba guhagahenda. Repubulika y'u Rwanda suko tubaho. Tubaho mu buzima bw'amahoro ubwo ubivuga ubanza atari umunyarwanda. Ndeka ariko tubifata. Kuko mu Rwanda se birashoboka.
Akoze amwe mu Rwanda urwandu akuba. Tugiye kwitorera umusaza ejo bundi. Tukitorera Kagame. Tukaba turi kumwamamaza. Kagame n'ukuntu agira ukuri. Yawo. Yakumva ngo hari umugore uri kugenda yiba abana muri imihanda. Babarira. Ukabivuga se no hari n'abavuze arakandi kantu utavuze hari abavuze ngo no ngo nukugira ngo ndi kugenda musabisha ngo buri gihe nzana content ngo buri gihe mpimbaze ngo ndi kumusabisha ngo ubwo aba diaspora ngo muzumva ko nabyaye ngo yemwe mwa aba diaspora ye mwaranagowe ngo muzumva ko nabyaye ngo nimara kumva ko nabyaye ngo mumpembe ngo ngo ndi kugenda ngo nsabisha umwana ubwo reka nkubaza ubwo wasabisha umwana uvuga ngo arabyaye yego ntuzi umuntu wabyaye arasaba c'est ça wabye kwako witeguye kurera ntabwo wakamwe buriya mwana ngo yirugashyira ku makamera ngo bari kumusabisha umuntu waguhemba kwezi kumwe akaguhemba meza bakaguhemba kugera ku mezi 9 kugera ku myaka n'imyani ko ku mwana wanjye ari mirere kugeza igihe nzamushyingira abona nzani mu kazana ubutubwizanyije ukuri ubwo umuntu waguhemba izo nshuro n'uwahe koko None subundi abo si byo bihembo se ko mutamembe ngayibaze none iyo njya kubonawe na kwakundi washe kwakundi wajya gumpemba hirya mu gikari hari ukuntu roza ajya njugunyira aho ratareka mbarahure nta kuntu roza agira gutya akanshyira mu mafaranga kuri momo agambwe ati ngahugura amata ya diyama none njya nibaza ubwo yari kujya aca mu gikari mu ibanga cyangwa yari kujya byikorera akazamuka ubona ko yaje no kumpemba kazana kamera tugatera yatwazana igikomo mukazana igikomo ariko niba bashaka kuguhemba bazaguhembe ariko ntago waje kubisabisha none se ntago wabigeze uza ahubwo umva gusaba gusa ahubwo kuba nafashe uwo mwana hamurera iryo shema rirenze no kuba nabyara uzabantu babyaye muri iyi mihanda ukuntu bangana uzabantu babyaye ukuntu bangana buri munsi nibabyara ro ngo si icyo ni ikintu kikirenze kwirirwa ukangisha abantu ngo babyaye ahubwo ikintu kirenze ni ukuza njye hano kuri kamera ababwira ngo naradose cyangwa natoraguye umwana nimumfashe tumurere yego kandi rega ikigeretse kuri ibyo ntabwo baguhereza umwana udashoboye kumurera yego ntabwo ibyo bishoboka nase ubwo wakikora ugatoragura umwana mu muhanda uzi ko udashoboye kumurera cyangwa akitambukira hakagera abaza bakamutora c'est ça kwa nanjye nibwira yuko uramutse ubaye umuntu ushaka gusaba koko gusabisha uwo mwana wari kuzi ukatubwira uti naradose umwana naradose ubwo si icyo ni igisebo nibwira ko ari nabwo twagira impuhwe nyinshi cyane kurusha wenda cyo nta nubwo ari igisebo ni ukuri pe ntabwo ari igisebo cyakoze hari igihe bizaba hari igihe kuko mfite gahunda yo kubyara hari umubare w'abana afite yo kubyara abana uwo mubare ariko muri abo bana hari n'abandi afite bo kurera mfite gahunda yo kuzageza imyaka 50 hari plani ijyanye n'ikintu bita abana mfite wenda aho nzayibabwira ko nta nubwo nabibabwira kubera ko nzamfite ubushobozi bwo kubikora mana yaranzamuye bro mana yaranzamuye bro mana yaranzamuye ro kuri mana yaranzamuye pe ntacyo nishinja ngiriye neza yampaye abantu mu nkunda shamarankunda ndabizi imana yampaye umuryango kuko gusigara ndi mfubyi nta kibazo byane kuko nasigaranye n'umuryango imana ima diyama imana ima papa diyama uzi kunyitaho guhera mu cyumba kugera muri salo kwa rwa rapfuye mwana wanje naho nana rapfuye uzi kubura mu cyumba kabura muri saru kabura mu gikari mama baraseka batembagara wenda taharya nani cyano yawe imeze bite kuki utayikoresha ya uvuze bya cyane se kuki uzanye umva bya cyano rero kambabwiye kuki uzanye mero bya cyano ibintu bya cyano yabanze bitubwire kuko icyo utakikoresha byagenze gute reka nkubwize ukuri rero naguze kamera nari mfite kamera inkorera amavideo inkorera amavideo y'indirimbo amavideo y'ibiganiro n'ibiki shasi nkubeshye pero sinabikubwiye kare kandi urabizi ko ngira ukuri ntajya nkunda kubeshya none dore utumye nshaka kubi hanyuma rero narakenenye arata muri iyo minsi maze gukina ndahitamira
maze kwitamira nyine nari ndi kuvuga ko impamvu no kubera ko nta kintu ndi kugenda posting haciyemo imyaka ibiri ntakora haciyemo imyaka ibiri nakora umuziki none rero abantu kandi bazi ko ncishaho ibintu by'imiziki n'ibiganiro ubwo rero nuko byagendekeye nuko igenda mu marembera nuko nanjye njya mu byo kubyara no kwita ku mwana nuko byagenze ufite gahunda ubu yo kongera mfite gahunda sha ukongera ukabisubukura mfite gahunda yo kongera nsubukura ndi kubyigaho neza mu buryo bwose bufatika kandi na buri munsi barabyimbaza by the way buri munsi baramaseruri wagiye ruritwa mbikwereka kuri Facebook kuri Instagram kuri TikTok ibaze ko bacana kuri za TikTok na Twitter yanjye suko mfite na Twitter se mfite na Twitter fite na Twitter sha bose ahantu hose mubise ko mubimbaza abasherimo ngize ukuri muze kubivuga muri comment mumbwira ngo arabuze none umva na Rose arabivuze mvuze rero impamvu yabiteye none se reka nkubaze rori ubwo ngo tuzarinda kugeza igihe uboneye kamera nibwo tuzajya kubona ikiganiro cyawe yego yego none se nagikoresha iki nagikoresha kamera ujya kuvuga ngo na telefone oya bya telefone no bivuge urabizi ngiye kubyo byitwa bivuganye cyuro nyeje ngiyewe rwose ariko biri mu nzira sheri murabona ko ndi kugenda nsa neza icyambere imana yankoreye se nteye inyama ubwo yateye akanuka kanyama rero n'ibindi zagenda bizana sibyo sibyo ngenda byize nta bintu byibazo nkigera ro ntukagina bigira nta umva sige ndu munyamahoro Imana nibona yuko ndi gufinina izavuga ati umwana wangere kamushyiriremo ubuzima bukomeze rwose nta kibazo nta biro byibazo urahakwiteza sigaye ndyoshye mfite amahoro umva ukuntu bibiri iravuga iravuga ngo urinde umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa ibintu byose byatesha umutima wawe umutwe ucyugiza ugeze kujya hirya iyo ngiyo nukuri imana igikomeza igusetsa sibyo buriya twahereye kuri ibyo ngibyo wenda bitari byavuzwe bitari byiza kugira ngo wenda n'undi muntu wari wabibonye hari ukuntu nk'umuntu yandika nk'ikintu n'abandi bantu bagataza bakakigenderaho ugasanga nyine bagiye mu hagati aho ngaho tubashyize muri tura confusing rero ni byiza ko nyine bivugwa na nyirabyo akabigira ubu ngubu ndumva birasobanutse ba bantu bayanyandikiye zama mesaje n'ibiki rori ndabimwibarije ntimuzongere kunyandikira ntago Charlotte ni umunyamahoro mureke mpamirize Rose hari abantu baciye mu gikari bakajya bavuga ngo njye nawe ngo turafatanyije gukubeshya abantu ngo yuko ngo nabyaye n'ibiki Rose ni umunyamahoro sha ro umuntu kubeshyera sinzi ubwenge agira pe n'ukuri mu bantu bose nabonye muri imihanda murabizi ko nyimazemo igihe sharo umuntu rwose uguhagurukira sinzi ibintu kunatekereza ariko ngiye ukuntu muzi n'ukuntu agira ukuri njyajya nkubita hasi niyo mubwiye utuntu akumva atari kutwumva hari n'ukuntu mubwira n'amaterime akahita mbwira ati mva kandi azanye za terime kubera iki kubera ko nyine ibyo si ibintu bye muri rusange ntabwo yakumva mbeshya icyo kintu ari umubyeyi ari umudamu sorry mugenzi wanjye akacyumva gutyo nk'umuntu w'umunyakuri ntabwo iryo kosa yarikora ntabwo nshaka gukora ibyo kereka ntabizi ntazi kandi rega uko tubana hano muri social media ntabwo wabiyoberwa ari uko ndi kukubeshya kuko turi abantu twese dukorudana abantu mwese muba mu ma social media murabizi babize ari aba youtubers ari abaki ntabwo icyo kintu wenda nakibeshya Rose se nakibeshya Sabe se nakibeshya Bazaburi se nakibeshya abandi n'abantu bo muri imihanda muri quartier zisanzwe ariko mwana uri muri gospel abo ngabo bana babyimegera bakunda rwose erega mfite n'ahantu ntuye ushobora no kwinjira no muri quartier ukaneka mu ibanga rikomeye naga abaturage ba nasa mwebwe nababeshya n'abaturage muri quartier bakayoberwa amakuru ntabwo ibyo byo byashoboka imana iguha umugisha kandi imana ihabwa icyo ariko urabohotse ariko nawe nabonaga disi wagira ngo hari umutwaro wikoreye nashakaga kubibaza kugira ngo ibyo bintu abantu bazajya kunshyira mu bintu byo kumva urumva hari ukuntu umuntu akugura ibaza guhostinga umuntu hanyuma umuntu akaza kuvuga ngo uriya muntu yabeshyaga nawe bikujyaho ujyaho unyine ugira akantu ko kuvuga ngo ese koko ariko rero nk'akazi murashobora kubeshya ikintu cy'umwana nyine nkumva
wabufite depression ingana gute depression ingana gute waba warihebye bingana gute nyine bishobora gutuma ukora ikintu nk'icyo ngicyo nk'iki ngiye no gutarantura ntanatarantura basi ngo nikizere nzatarantura ejo bundi sheri mfite imana we ndumva nkumbuye gutarantura mumbabarire musaze dutarantura ako ne muyumve ngo arake kubibajya ngo ugeze ubigira nyine ndumva ibyo bihe kubera ko ibintu cyemo myaka 30 ko ni byinshi bo ni byinshi je natangiye gwa soldinga ku myaka 12 struggleinga ntemerewe kubicamo atari ibintu nkiye kubamo ariko nkabibamo so niyo mpamvu ndi kuvugana imana iyo myaka nje nza celebra tumeneho champagne hashe ibyuma bicurangwa abanzi mu manuke simubizi hazashya kubera ko nje mfite ikivugo sukubyirata iyo swa na karebu baravuze ngo ntiwibuka ibyo uwiteka tubye tukiri kadeshi barnea hari ibintu imana yatubwiye tukiri cyagiye hasi tudafite n'urwa rwo kwishima mana indara mu mihanda mana isinyota buri wese ambona uko yibone hakuru ndu umugore nange uvuge ne wa nange arani imana yangijije tu urumva muri tarani zange bavandi iyo myaka ushobora kuvuga ngo nibiki nibiki ari kuzamba bari uzahabe ndabizi yuko ni wafite 60 ni wafite 90 uzahita uvuga ati nindi veni ndi wimare nindi jana ndi wimare kubera ko ibintu ngiye naciyemo nari kuba narapfuye ndi nahahandi adanje ibyatsi byarameze ariko nabiciyemo ndakomera mbumunyembaraga mbumunyamabanga erega ibyo byose impamvu ni ukubera ko nagize ibanga ibanga iyo wishyize hanze isira kota rwana urugamba rwawe bucece nzahora mbivuga kuko nutigirira ibanga nta uzari kugirira rwana urugamba rwawe n'Imana yawe kuko Imana niyo yonyine igufitiye impuhwe bro Imana yonyine niyo yonyine itagutenguha niyo yonyine itagukuzaho niyo yonyine itaguha amasezerano y'ibiwani twagiye tubona abantu baduhereza amasezerano y'ibifeferi komana akaguhurika ugahurama urumva amatari kugira kuri isi ya rure urumva ugahurama ariko twabonye imana ikuzamurika kugeza aho abantu nyine n'ubu ngubu ntibacanga n'ubu bakibaza ngo uri yasirure wa undi warukuye kuba yarapfuye wa undi warukuye kuba isi yaramwose erega ababivuga gutyo suko nuko nta mpuhwe nyine ntazo kuko iyo abaga yagakwiye kugira impuhwe yagakwiye kuba ari gucelebrating icyo kintu ndi kumubwira rero muri ndi kukubwira ni muri iyo myaka 30 njyewe nzababwira Lori wari we nzika zakubaka akubakira umutima naho warugeze warurangiye Imana izahakubakira kuko nge nduwuhamya ronge nduhamya ruhamya bugenda nduhamya bwi fiti bihamya byigetera nahora ganya kuvumba mashine yabandi arebera mu madirishya abandi batamba Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho araza azura Rori wapfuye abaho araza azura te ijanje isimero zaburi ndirimba siya Dawidi zaburi ndirimba siya Benazafu siya bene wabo nimba mutima ayiwe sanje we Fiti bihamya bije lera. Wow. Wow. Ayi. Wow. Imani baremere ubuhamya bwivugira. Alo. Imani baremere ubuhamya bwivugira. Imani baremere amashimwe yivugira. Imani bahamirizaho mwebwe mutakwihamiriza. Imani bavuganiraho mwebwe mudafite uruvugiro. Imana yinjire mu bikari hirya no hino hahandi nawuzi. Igende yimuri misozi itabimenye kuremera amashimwe abantu bacanganyukirwe bibaza iby'Imana ikoze bahindukirira Imana yawe sha
sibyo amen ego ko mbambwirije kubabwirije aya nta nibindi ndi burenze ndagushimiye rori nukuri ndagushimiye kandi mari gumugisha yego amen utubwiye buriya ratubwirije amen kandi urumva utabigize intambara ariko tukumva amen ndabizi neza ko ari abantu babafashijwe hari kuyemo nk'akantu ka message agatavuga ati ah kwa muganye beg hakagira akantu gahita yibuka umutima we kagongera kagatuma yongera gukunda Imana no kwigirira icyizere. Atwubuhamya bwe bwatuma umuntu akunda Imana akanagirira icyizere. Rero Imana igukomeze, ikomeze kwagure, ikomeze guha uwo munezero. Nubwo twavuze abo ngabo bavuze wenda kuri ibyo ngibyo bitari byiza bibi. Ariko nibyo bibaza ariko dufite n'abandi benshi benshi cyane bishimye. Yego. Banavuze ngo rori komeza wishime urabikwiriye urabibere birakubereye. Abo ni nabo babaye benshi cyane niko nibwira. Nuko nyine ibintu bibi ari byo bisakuze. Rero Imana ihabwa icyubahiro. Nukuri nifatanyije naho ngabo banezerewe ku bwawe urabizi nuko nge byanshimishije cyane. Akira mu gift. Wafashijwe umuntu abagomba gutura. So ndafashijwe ku bwari magambo mbwiye ndatuye. Urakoze. Umpari urabahonda kurusha izindi. Orkinde. Thank you. Rore nangabiye. Urakoze rore. Yeah. Imana igumugisha ikukomeze ikwagure iguhe nyine iby'umutima wawe. Amen. Nibyo bindi byose kandi ku itariki taramenya neza ariko mu kwa 10 ngewe nzaba mari usabuhari nabo kwa Rose TV show muzabimuhari kandi Rose TV show mukomeze mukurikirane murabona ko ari umudamu utagira ibintu ntambara n'umudamu uhamagawe n'Imana kuko muri social media murabisika ari umudamu uhamagaye n'Imana so mu mukurikirane mu tarama comment yaba ari negative yaba ari positive negative byose bashyireho bituma dukanguka mu mutwe tukumva iki ibintu bicaracara mutere comment mukoresha iki kiganiro mugende muvuga ati murebe imirimo y'Imana Imana yakoze mujye mukanda subscribe yemwe bantu bashyashye dore yitwa Rose nanjye nitwa Lori yitwa Nishimwe nanjye nkitwa Ishimwe ndi nitwa Ishimwe Lori akitwa Ishimwe ni njye nitwa Ishimwe Lori wa akitwa Nishimwe Rose ikumva ko tuntu tujya gusa hanyuma rero mukande subscribe munagende mu urabona iyo yadutumiye aya mazi niki dore kandi urangiye ariko nyine abantu bagukunda bajye banagushyigikira by the way mujye mushyigikira Rose TV show murabona ko iyi ministeri iraremereye kugenda atumira abantu tukaza tugahumeka muri buka ko umunsi wa mbere naje nenda kwitura hasi nta ntabasha no kuvuga buri kanya sinavugaga ndira simubyibuka ariko de ukuntu ndi kuza nseka umva harye yakorogati bahita ngo kibakuriza yakorogati bapuriza mu kanwa nuko simbyibuka ukuntu byitwa gusa mbona mpuriza kuba ko ntago byanyishye ngo nze publicity hanyuma rero tugenda dupuriza mu kanwa tuza duseka duhumeka murabizi ko hari abantu benshi bahembukiye hano nyaboneka mukunde Rose mu mukunde mu moteris imbere mu mwiteho mu mahama care abantu dukeneye care kubera ko ibintu by'intambara wapi hanyuma rero nitwa Ishimwe Lore kuri YouTube yego mwumvise ko yarekamye cano yabaye cano azacana azacanje imihanda allo hanyuma rero cano yanjye yitwa Ishimwe Lori kuri YouTube yanjye nitwa Ishimwe Lori mugende mu following mu nkunde nyine mu nyibutse yuko mukinyibuka kuri TikTok nitwa Ishimwe Lori Instagram Ishimwe Lori Twitter Ishimwe Lori Facebook Ishimwe Lori everywhere I'm Ishimwe Lori hanyuma rero mukande subscribe mu following kandi nukuri murabona ko ntajya mvuga ubuntu bw'ubujajwa mvuga amagambo afatika kujya mu muzagende mu nakurikirana ibijyanye na event mugende mu hari indirimbo ngiye gushyira hanze wow yego mfite indirimbo iryoshye yitwa ndagushimiye impamvu nyivuze nukubera ko namaze gusohora coming soon hanyuma rero iyo ndagushimiye wari gushimira nde Imana okay. Warugize ni papa Diama ariko papa Diama arahitinze we arahitinze ni Imana nayo gushimira iyo ndirimbo yitwa ndagushimiye
muri iminsi iri imbere mu byumweru bibiri ndaba nyishyize hanze nyaboneka mujye kuri channel yanjye kugira ngo muzabe muri tayari kugira ngo murebe ibyo ngibyo ndi gushimira ibyari byo. So I love you so much. Thank you, Rari. Harya ni njye usezera. Mwakoze cyane. Mwakoze cyane rero nawe mwese twari turi kumwe nizere ko ibyo mutari musobanukiye kuri Rori bimwe na bimwe mu byavuzwe nyuma yuko dukora ikiganiro cyabanje mubashe kwisobanukirwa yatuganirije yaduhaye inama zitandukanye yabarizi yobukamara ndetse n'izo mu buzima busanzwe nizere ko hari icyo mwakuyemo. Mwakoze cyane kubana natwe. Bye bye.